kubera ko abirusha n'abandi bakinnyi benshi. Chris Brown yitwa Bayisenge Emery, umusore wavukiye Huye mu 1994, akazuzuza imyaka 22 tariki 2 z'ukwezi kwa 11 uyu mwaka. Ni umwana wa kane mu muryango w'abana batanu barimo abahungu bane n'umukobwa umwe. Uyu musore utuye habakinnyi b'ikipe ya APRFC bacumbika ku Kimihurura, yakuriye mu karere ka Rubavu, aho ababyeyi be Emmanuel Rwenyaguza na bakunzi Marceline bimugiye ku mpamvu z'akazi. Nuko hatorezwa umupira n'umugabo witwa Vigoureux uzwiho kuzamura impano z'abana akazimurikira amakipe akomeye mu Rwanda. Niho yavuye yerekeza mu ishuri ry'umupira w'amaguru rya Ferwafa, nyuma ya gahunda yo guhitamo abana bafite impano ya ruhago mu gihugu hose. Amaze gushyirwa ku rutonde rw'abana 25 bagombaga kujya muri iryo shuri, Bayisenge niho yaboneye ko umupira w'amaguru ushobora kuzaba ubuzima bwe. Ibintu mu bintu byanshimishije, ntangira kumva ko kuri njye football ishobora kuba ari impano. Initabira igikombe cy'isi cyabereye muri Mexique, aho hose akaba ari kapiteni. Uko gukora cyane byamuhesheje gukinira ikipe y'u Rwanda yabatarije imyaka 20, nayo yarabereye kapiteni, binatuma nyuma ahamagarwa mu ikipe y'igihugu nkuru Amavubi, ubu akaba ari umukinnyi wayo ubanza mu kibuga kandi nayo ngo yumva azayibera kapiteni. Indi kipe nkuru navuga ko ntaragera igihe cyo kuyobora, ariko igihe nikigera mu by'ukuri bana ahubwo bakampa icyizere, nabyo bizakoshoboka nta kibazo. Gukora cyane by'uyu musore binatangwaho ubuhamya n'inshuti ze bakinana. Uyu ni Rusheshangoga Michel, inshuti ye magara. Ni umukinnyi ufite intego, afite intego ko iyo mubona. Ni umukinnyi ukunda gukora imyitozo ku giti cye cyane, nkabambona ko anabirusha ba afite esprit yo gukora cyane kubera ko abirusha n'abandi bakinnyi benshi nkunda kubona. Benshi mu bakinnyi b'u Rwanda bifuza gukina i Burayi, ariko ibi bihira bake. Bayisenge we ngo azabiharanira kandi azabigeraho. Umukinnyi wabigize umwuga mu by'ukuri aba atandukanye n'umukinnyi wo mu gihugu mo imbere, ariko ngiye ku giti cyanjye iyo ntego ndayifite, kandi navuga ko ntabwo nigeze ncika intege, ndabiharanira kandi numva ko ngomba kubigeraho. Uyu musore wakuze afana cyane Mukura Victory Sport, mu mikinire ye akurikiza mbuyu twite, nawe wa mama yakina muri APRFC akanibona cyane muri myugariro wa Arsenal, ikipe imuba ku mutima. Nkunda umukinnyi la concerne wo muri Arsenal, ngiye ku giti cyanjye mbona ari umukinnyi nshobora kwigiraho byinshi. Gukina ruhago ngo bimaze kumugeza kuri byinshi mu rwego rw'amikoro, ariko yirinze kubivugaho byinshi. Imodoka ndayifite kandi yavuye kuko mu byo muhana Imana yampaye, nacyo kiri bigaragara mu maso, n'ibindi byinshi birahari. Si ruhago gusa kuko Bayisenge usengera muri Zion Temple anakunda umuziki, dore ko awuha umwanya munini iyo atari mu kibuga, ukamuryohera kurushaho yumva indirimbo z'aba bahanzi. Hari babiri njyewe nkunda mu Rwanda, uwo bita Paccy hamwe na Riderman, ari mu bahanzi nkunda hano mu Rwanda ukuntu baririmba. Hanze y'u Rwanda nkunda cyenda Chris Brown hamwe na Eminem. Iyo Bayisenge asanze ku meza ibiribwa birimo umuceri aranezerwa. Akunda ibinyobwa byinshi, ariko agahiye ko ngo ntakorana nako. Urumva n'amazi hamwe na fanta n'amata karanani. Ibyo akunda byose abisangira n'uwo yeguriye umutima we, ngo izina rye ariko naho ubutaha tuzamuzana ubutaha nawe mumubone. Kuva avuye mu ishuri rya Ruhago, Bayisenge yakinnye mu Isonga FC ayivamo yerekeza muri APRFC akinamo n'uyu munsi, kandi ngo yumva yishimira gukomeza kuyikinira.